ubu urebye bitutsanuka umuhanda wose yaranyandagasha koko mbamvugira iki mbamvugira ibyanjye ndi umupfakazi ndi impfubyi ntago nishoboye bakandenganya niba bangura niba bangenza gute najya mu buyobozi bakanca amazi turimo kumwigisha indangagaciro zikwiriye umukecuru ni umubyeyi imyaka agezemo ntago akwiriye kuba yatuka abaturanyi Uyu yasoni ngo yaje gutura aha ariko imbere yiwe hakaba umurima w'uyu mukecuru mu bwumvikane bwo gutanga inzira metero nkeya zafashwe n'uyu maze zishyirwa uyu mukecuru 2007 nk'uko bigaragazwa n'inyandiko z'abunzi bahaye umurongo iki kibazo gusa nyuma uyu mukecuru avuga ko uyu muturanyi we yakomeje kwiha kuri ubu butaka ngo amurengera ubwo mubona ngo hakicemo akantogo n'imiyenzi gitifu yahishingiye bucya yunguruza none reba imiyenzi yageze njyewe ndashaka umurima wanje hariya yatwaye hariya Naha ngaha yagiye ashingura imiyenzi andengera kandi bidakwiye ari umusore iki kibazo ngo cyakunze kuzana abayobozi hano ari nako bagenda bagiha umurongo gusa uyu mukecuru ntanyirwe nuko bakemuye iki kibazo kuri wagasanga n'ubuyobozi ngo bumurenganya kuko butamukemurira ikibazo nk'uko abyifuza mvugira ibyanjye ndi umupfakazi ndi impfubyi ntago nishoboye bakandenganya niba bangura niba bangenza gute najya mu buyobozi bakanca amazi naravuze nti nimba murenge undi akagari kakaba kandiye nziyambaza ubundi buyobozi koko ubuyobozi ni bwinshi urumva uyu shinjwa n'uyu mukecuru yemeza katigeza murengera akurikije imiterere y'ikibazo nuko ubuyobozi bwagihaye umurongo gusa kuri ubu ngo ikibazo gihari nuko uyu mukecuru atanyurwa ahubwo ngo uko bahuye akamutuka abunze badukemura ikibazo ndacyakira umukecuru ajya ku murenge nditaba njyayo baduhima poro twaburaniyeho ndazizana urebye bitutsanuka umuhanda wose yaranyandagasha n'ahantu uca ni ikibazo abaturanyi nabo barimo n'abagiye bakizamo ngo basange uyu mukecuru ari ubangamiye abaturanyi ngo kuko usibye uwo bafitanye ikibazo n'abandi baturanyi bagerageje kuvuga uko babibona ngo batuka aba bakifuza ko ubuyobozi bwagira igikorwa hagahoshwa aya makimbirane y'aba baturanyi uyu mukecuru ntabwo rwose uyu mugabo murenganya ahubwo uyu mukecuru urebye hari igihe we agira ikibazo n'ikibazo cy'ubukene kikamusaza sibyo ugasanga ari umuntu yanduranye ntabwo ari uyu wenyine yiyenzaho n'abandi yasoni yaragowe ashaka gucisha amafaranga yasoni buri gihe aba ubuyobozi bwose bwarabananiye yagiye no kuryama kwa meya n'abasirikare mu ngoma yarayeyo baramushora baramuzana nabo byarabananiye byarananiranye rwose nta wundi muntu wabikemura kwebwe iyo tuhanyuze tukavuga ati ariko se yasoni kwarengana tuba tugowe aratwe tukira akatwandagaza akavuga ngo mudugudu twese turamwanga ubuse twakora iki twe twabona umutekano kuko ndakubwiye ngo nk'uyu munsi nta muntu uri businzire njyewe no kubuyobozi navuye kubera mukecuru igwanuka ndavuga ati ntabwo umuntu akomeza kunyandarika reka mbyihorere nayo baraga umutekano wo muri uyu mudugudu ko nabigiyemo inshuro nk'eshanu nduburanisha ntacyo ntakoze iyo bona imanza zihera ku mudugudu zikazamuka zikarira zigera ku murenge abo bantu bose ntago bamwanga uyu mukecuru nta muntu n'umwe adatuka ubu nako turi kuvuga araza kurara dutuka burinde buke uyu muhungu rwose ararengana pe ko biratuyobera n'ubu uyu uciye hano uhita ucace ku muntu ugafunga kubera ko bitutsi urenga agutuka byanze bikunze murumva ko ibintu bimeze n'umuntu ubu njyewe nanjye ubaraza kusakambura iwanjye ubuyobozi bw'umurenge wa Mareba buravuga ko uyu mukecuru yanze kwemera neza imyanzuro y'abunzi ku buryo hanitabajwe ikoranabuhanga ryerekana imbibi uyu mukecuru aratsindwa ariko akaba yaranze kubyemera umurisa Marie Claire umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ko hari gukorwa uburyo bwo kumwegera akigishwa neza kwemera imyanzuro kandi ngo akanibutswa indangagaciro ko nk'umubyeyi ukuze ngo adakwiye gutukana n'abaturanyi tuzana bamwe bakoresha GPS b'abatekinisiye bagaragaza ko inzira rwose ari umuturanyi wa yasoni ari mu kwa Matilda bigaragara ko Matilda yatsinze urubanza rero rwararangizwe tuvuga ko iyo nzira iburanwa nk'uko abunzi babyanzuye iyo nzira iburanwa iri mu butaka bwa yasoni Matilda yahawe imyanzuro ariko mu by'ukuri ntabwo n'ubundi yanyuzwe icyo turimo rero ubu kugeza kuri iyi saha ni ukwigisha umuturage wacu kwakira ibyavuye mu rubanza ndetse no kwiga imibanire turimo kumwigisha indangagaciro zikwiriye umukecuru ni umubyeyi imyaka agezemo ntabwo akwiriye kuba yatuka abaturanyi ubuyobozi bw'uyu murenge kandi buravuga ko mu gihe uyu mukecuru atigeze ajuririye imyanzuro ngo yagakwiye kubana neza n'abaturanyi ari nawo mukoro wo kumwegera no kumwigisha nk'ubuyobozi Kamiru Ndikumana TV1